Twahaye ikaze ku mwanya wa kwiteganyagihe mwateguriwe na Meteo Rwanda mugiye kurigezwa na Alphonsine Musanganire kuri tariki ya gatandatu Werurwe 2024. Ahenshi mu gihugu imvura yaguye ku masaha ya mbere ya saa sita ndetse mu bice bimwe na bimwe by'igihugu igeza saa saba z'amanywa. Nyuma ya saa saba ibice byinshi by'igihugu nta mvura byabonye, haranzwe n'umucyo. Ku munsi w'ejo n'ubundi turateganya imvura ku masaha yo ku gicamunsi ndetse turakateganya umuyaga uzaba uri ku muvuduko uri hagati ya metero enye n'esheshatu ku isogonda. Umuyaga w'ejo rero uzaturuka mu bice by'iburasirazuba werekeza mu burengerazuba bw'igihugu. Ku masaha y'isondo nta mvura iteganijwe mu ntara y'amajyepfo mu turere twaho twose. Hateganijwe ko igipimo cy'ubushyuhe kizaba kiri hagati ya dogere selisiyusi 15 na 16 muri iyi ntara. Mu ntara y'iburengerazuba mu masaha ya mbere ya saa sita naho nta mvura iteganijwe mu turere twaho twose. Igipimo cy'ubushyuhe giteganijwe kiri hagati ya dogere selisiyusi 12 ndetse na dogere selisiyusi 17. Kandi akarere ka Nyabihu akaba ariko karere gateganijwe mu gipimo cy'ubushyuhe kiri hasi ugereranyije n'ibindi mu gihugu. Masaha ya mbere ya saa sita mu ntara y'amajyaruguru nta mvura ihateganijwe. Igipimo cy'ubushyuhe kizakira hagati ya dogere selisiyusi 14 ndetse na dogere selisiyusi 15. Twerekeze mu burasirazuba naho turebe ikirere giteganijwe mu masaha ya mbere ya saa sita. Mu bice by'iburasirazuba byose nta mvura iteganijwemo mbere ya saa sita. Igipimo cy'ubushyuhe giteganijwe ni dogere selisiyusi 16 ahenshi uretse mu karere ka Rwamagana na ka Kirehe hateganijwe dogere selisiyusi 15. Umujyi wa Kigali nawo nta mvura iteganijwe mu masaha ya mbere ya saa sita, naho igipimo cy'ubushyuhe giteganijweho ni dogere selisiyusi 16. Ku gicamunsi turateganya imvura yo ku gicamunsi kandi ikazumvikanamo inkuba. Imvura rero iteganijwe mu turere twose tw'intara y'amajyepfo. Mu bice by'iburasirazuba bw'intara niho hateganijwe kuzashyuha ugereranyije n'ahandi, aho kamonyi izageza kuri dogere selisiyusi 28. Hateganijwe kandi ko imvura yumvikanamo inkuba izagwa mu turere twose tw'intara y'iburengerazuba. Rubavu ndetse na Rusizi naho hakaba hateganijwe dogere selisiyusi 28. Imvura yumvikanamo inkuba iteganijwe kandi mu turere twose tw'intara y'amajyaruguru. Musanze niyo izaba ifite igipimo cy'ubushyuhe kiri hejuru kumwe na Rulindo hakazagera kuri dogere selisiyusi 26. Imvura yumvikanamo inkuba kandi iteganijwe mu turere twose tw'intara y'iburasirazuba. Nyagatare iteganijwe kuzashyuha kuruta ahandi muri ntara ikazajya kuri dogere selisiyusi 29. Kigali naho hateganijwe imvura yumvikanamo inkuba ku masaha yo ku gicamunsi na dogere selisiyusi 28. Turakomeza guteganya imvura no mu minsi itatu iri imbere. Ibi rero bikaba biterwa n'uko hari umuyaga uturuka mu burengerazuba bwa Afurika uturutse mu nyanja ya Atlantika ukaza ugahura n'umuyaga uturuka mu burasirazuba bwa Afurika mu nyanja y'Abahinde. Iyi miyaga rero ikaba ihurira mu karere duherereyemo, ni ukuvuga ka Afurika y'iburasirazuba. Ibi rero biratuma dukomeza guteganya imvura kugeza ku munsi wo kuwa gatanu. Dusoze tubabwira yuko izuba rizarasa saa 12:03 za mu gitondo rikarenga saa 12:19 z'umugoroba. Murakoze gukurikira iteganyagihe, mugira umugoroba mwiza.